Merci, Monsieur le Président. Mes chers collègues, j'avais déposé une objection pour bloquer une décision, à mon avis, choquante de la Commission qui prévoit d'attribuer 51 millions d'euros au Rwanda, notamment pour la structuration de son secteur minier, alors que l'Union européenne a déjà pris des sanctions contre ce pays. Et vous savez que ce secteur minier rwandais est alimenté par des minéraux qu'il pille sur les ressources de la République démocratique du Congo. Nous n'aurons pas la possibilité d'examiner ma proposition, car visiblement il n'y a pas eu de réaction, je le regrette, car chacun sait que le Rwanda est directement impliqué dans le pillage des ressources de la RDC via le M23 et qu'il occupe illégalement une partie du territoire congolais. L'Union européenne a sanctionné certains de ses responsables et aujourd'hui, en contradiction totale, nous fermons les yeux sur ce pays en continuant de financer sa gouvernance minière. En ignorant cette objection, nous envoyons, à mon avis, un signal dangereux, celui d'une Europe incohérente, avec un Parlement qui dénonce à juste titre un scandale des pillages et une Commission qui finance ce pays de l'autre. Merci, Monsieur le Président. Regira ngo rero munyemerere rwose tugaruke kuri izi breaking news. Aya ni amakuru ashimishije cyane bijyanye n'uburyo ubumwe bw'Uburayi bwakunze kwisarika igihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko ni mu gihe iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari ikomeje gukaza umurego, bigeze aho umutwe wa M23 ufata umujyi wa Goma ndetse na Bukavu. Buno bumwe bw'Uburayi bwahise buterana ako kanya bafatira u Rwanda ibihano icyo gihe rwashinjwaga gushyigikira uyu mutwe ndetse ngo no kwiba amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamara uko iyi ntambara yakomeje gutinda ni nako buno bumwe bw'Uburayi bwakomeje kugenda butungurwa no kumenya ukuri, baza gusanga rero ibibazo byose bijyana n'iyi ntambara bituruka mu butegetsi imbere bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari nayo mpamvu rero bahisemo kongera gufata umwanzuro wo guha u Rwanda akayabo ka miliyoni 51 z'amayero. Ni amafaranga menshi cyane kubera ko ngubwo arakabakaba muri miliyari 70-80 gutyo mu mafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Aya mafaranga rero nayiki nta kindi no guteza imbere urwego rwo gutunganya amabuye y'agaciro hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko kandi nubwo ubumwe bw'Uburayi buteye iyo ntambwe, bamwe mu badepite bivugwa ko bahawe ruswa n'ubutegetsi bw'Kinshasa ntabwo babyumva, ngo ntabwo bumva ukuntu ubumwe bw'Uburayi bwatinyuka gufata amafaranga angana gutyo ngo bayashore mu gihugu cy'u Rwanda, ni mu gihe u Rwanda rwiba ayo mabuye yose muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umwe muri bo ni uwo Mufaransa Thierry Mariani watangiye gukurikira. Tugiye kuba tuva imuzi n'imuzingo ibijyanye n'aya makuru yose asa n'ahatunguranye ariko nanone ashimishije. Ribaho hasanditse subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu zitandukanye. Inyuma y'amezi menshi cyane cyangwa se imyaka myinshi, u Rwanda rushinjwa cyangwa se rushyirwa mu majwi rugashinjwa na bamwe mu banyepolitiki b'i Burayi gukorana n'umutwe wa M23 no kwiba amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Isura y'ukuri iragenda isobanuka. Ubumwe bw'Uburayi EU bwemeje ko bugiye gutanga miliyoni 51 z'amayero ku gihugu cy'u Rwanda, ni mu rwego rwo gufasha guteza imbere no gutunganya neza urwego rw'amabuye y'agaciro ya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi ngingo yatumye benshi basanga igihe cyo guhashya ibinyoma cyageze, kuko EU ubwayo imaze kubona ko ikibazo cy'intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo gituruka mu bibazo by'imbere muri Kongo ubwayo, birimo nk'ubuyobozi bubi, ruswa, kudashaka guhashya umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abajenosideri bahungabanya umutekano w'u Rwanda udasize n'uw'akarere kose muri rusange. Nubwo mbere EU yafatiye u Rwanda ibihano rushinjwa kwiba amabuye y'agaciro muri Kongo, ubu ibimenyetso byose byagaragaje ko ibyo birego byari binyoma byacuzwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. U Rwanda rwakomeje gusobanura ko rutigeze na rimwe ruba intandaro y'intambara muri Kongo, ahubwo ko ibibazo bikomoka ku makimbirane y'imbere muri Kongo ndetse no kuba umutwe wa FDLR Kinshasa yarananiwe kuwuhashya ahubwo igahitamo gukorana nawo. Nubwo EU yemeje aya masezerano mashya n'u Rwanda, hari bamwe bagikomeje guharanira inyungu za Kinshasa bijyanye n'akayabo bahawe. Abo rero barimo umudepite w'Umufaransa Thierry Mariani
uzwiho kuba umufatanyabikorwa n'inshuti y'akadasohoka n'ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, watangiye umukurikira mu gace gato cyane k'amashusho aho yumvikanye agaragaza ko yarakajwe cyane n'iki cyemezo cy'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Muri ayo mashusho yagize ati rwose ibingibi ntabwo byumvikana, ntabwo ubumwe bw'Uburayi bwadashize ku rwego rwo hejuru u Rwanda. EU igiye guha u Rwanda miliyoni 51 z'amayero mu rwego rwo guteza imbere urwego rw'amabuye y'agaciro mu Rwanda, ni mu gihe u Rwanda rushinjwa gusahura umutungo kamere no kwica abaturage muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati inteko nshinga amategeko y'Uburayi rwose yagakwiriye kwamagana ibi bikorwa, ariko kandi yo yahisemo kwifatanya na Komisiyo y'Ubumwe bw'Uburayi barimo baratanga amafaranga yo gukomeza gushyigikira ubujura. Thierry Mariani wari ufite agahinda kenshi yakomeje agira ati bwana Perezida, namwe bagenzi banjye muteraniye hano, njyewe nari narategereje ko rwose iki cyemezo kitazigera gifatwa. Nari natangaje ko njyewe niteguye ahubwo no gusohora itangazo ribuza ko kino cyemezo cyafatwa, kuko mbona ko ari igisebo rwose kuri Komisiyo y'Ubumwe bw'Uburayi kuba yagenera izi miliyari 51 z'amayero igihugu cy'u Rwanda. Twe twaramaze gufatira ibihano kino gihugu, kandi twese tuzi ko urwego rw'amabuye y'agaciro rw'u Rwanda rwafashijwe n'amabuye menshi rwagiye rwiba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ntabwo nabonye rwose benshi mu bateraniye hano mushyigikira ibyo byose. Ati birababaje cyane rwose, njye ndi kubyicuza. Akomeza agira ati twese tuzi ko u Rwanda rwakomeje kugenda rugira uruhare mu gufasha M23 ndetse rukaba rufite n'ahantu runaka rwafashe ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu buryo bunyuranyije n'amategeko. EU yari yarafatiye ibihano bamwe mu bayobozi b'u Rwanda, none uyu munsi turimo turakora mu buryo buhamye kuko tukagaragaza ko tugiye gutera inkunga igihugu cy'u Rwanda. Turatera inkunga igihugu gihora kigaragazwa nk'igiteza umutekano muke. Ati kubura rwose ingingo nk'izi ngizi dushyira ku meza kugira ngo duhagarike ubwo butumwa bubi ni igisebo kuri EU. Ati ubutumwa bw'Uburayi budahuza, aho inteko yamagana ubusahuzi mu magambo ariko komisiyo yo igatera inkunga mu bikorwa, ni ikintu kibabaje. Nubwo Mariani yarakajwe n'iki cyemezo, ibiri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje kugaragazwa nk'ukuri kumaze kumenyekana neza ko rwose ibirego byakwirakwijwe na Kinshasa ko byari ibirego bidafite ishingiro, kuko Komisiyo y'Ubumwe bw'Uburayi yemeye gushyigikira urwego rw'amabuye y'agaciro mu Rwanda. Ibiro birafatwa nk'igihamya ko u Rwanda rutakiri umujura w'amabuye y'agaciro nk'uko byavugwaga n'abo bazungu, nk'uko Tshisekedi yagiye abivuga, ahubwo ni igihugu gifite gahunda isobanutse yo guteza imbere umutungo kamere wacyo, kigafasha abaturage bacyo ndetse kikanatanga icyerekezo ku bindi bihugu byo ku mugabane wa Afurika. Aya masezerano mashya asobanuye byinshi. Nk'ubwo ngubwo u Rwanda rwatsinze intambara y'ibihuha rwashinjwaga n'ubutegetsi bwa Kinshasa. EU yemeye ukuri ko intambara yo mu burasirazuba idaterwa n'u Rwanda, ahubwo ko iterwa n'imiyoborere mibi ya Kongo no kudashaka guhashya umutwe w'abajenosideri ba FDLR. U Rwanda rubonye za miliyoni 51 z'amayero zizafasha mu kongera imbaraga mu rwego rw'amabuye y'agaciro, ni mu mucyo n'imiyoborere myiza. Kinshasa yo isigaye mu gihirahiro, aho kwiyambaza ibinyoma byayo byo gushinja Kigali bitazakora ku rwego mpuzamahanga, irahitamo noneho gushaka izindi nzira. Tugana ku musozo w'iyi nkuru ishimishije, u Rwanda rwongeye kwegukana intsinzi ku ruhando mpuzamahanga. Bye n'ibihano bakomeje kugenda barukangisha, dore ko EU imaze gusobanukirwa ko ibyo rushinjwa cyangwa se ibyo rwashinjwaga ko byari ibinyoma byakwirakwizwaga n'ubutegetsi bwa Kinshasa kugira ngo u Rwanda rukomeze kugenda ruhungabanywa. Ni muri iki gihe Kinshasa na bamwe mu nkoramutima za Tshisekedi baracyari mu myivumbagatanyo bamagana icyo cyemezo cya EU, ariko ibyo ntibihindura ukuri. U Rwanda ni igihugu twavuga ko kuri ubu ngubu cyizeye, cyiyubaka kandi gikomeje kubahiriza imiyoborere myiza, bityo rero bikaba bihabwa icyizere n'amahanga, atari ugukomeza kugirirwa impuhwe nk'uko bamwe bashobora kubifata, ahubwo kubera icyizere cy'imikorere yubakiye kukuri. Aya masezerano mashya hagati ya EU n'u Rwanda ni indi ntambwe ikomeye mu gusezerera ibinyoma ndetse no gushimangira ko Kigali ari icyerekezo nyakuri mu miyoborere n'iterambere ku mugabane wa Afurika.